Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Kasuku Media TV no mu ngo w'abanyarwanda Jesus Kristo wampanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore. Banyarwanda banyarwanda kazi ari ukuntu njye niterekano kuri kabyinda abantu bakavuga bati Jesus Kristo wampanga noneho ibi byo bikuye hehe. Ndagira ngo wenda nongere mbibutse akantu gatoya. Ingabire Victoire numwe mu bantu nagiye ngira inama nkamugane se wa mugore we waretse kujya wirirwa uvuga ubujajwa unavuga ubusa ibintu uri mukabivamo ugashaka umurimo w'amaboko ukora aho kugira ngo uje kuri YouTube uvuga ubusa byagakwiye no kurutwa nuko wagenda nk'ahantu barimo barubaka bafite chantier runaka ukajya kugikwa cyangwa se wenda ukakora ku kiyede bikarangira. Ingabire Victoire noneho ubu ngwaho bigeze asigavuga ubujajwa gusa ni nk'injajwa urumva ahantu abagore bo mu cyaro bicaye barimo barinywera imisururu n'ibigage amagambo bahabere hari uza avuga ati ngewe nabuze imihango hari undi uza avuga ati ngewe umugabo yarandongoye hafi kunyica ibyo nibyo noneho biganiro Ingabire Victoire agize gute yibereyemo muri no minsi ku muzindaro rutwitse wewe wa YouTube. Noneho ahantu yansekereje hanatumye nitereka kuri kabyindi kugira ngo nze kuza namwe kubasetsa nkuko nanjye byantangaje. Ingabire Victoire ejo bundi avuga ati ngo u Rwanda ngo ikitwa amakoperative rwose atuma rudindira. Nza gukora akanalize gato yo kujyanye n'amakoperative. Nza gusanga mu gihugu cy'u Rwanda harimo amakoperative agera mu 10,000 akaba afite ishoramari ya miliyari 75 n'ibice bitanu y'amafaranga y'u Rwanda. Ntararangira n'icyo mvuga wowe ku giti cyawe niba uri umuntu uko gutekereza uhita wumva ko koperative ubwazo zifite inkunga ikomeye cyane kuri iki gihugu cy'u Rwanda. Abanyarwanda kuba barishyize mu koperative ni uburyo bwiza bwo kugira ngo ubwabo bibafasha mu buryo bwo kugurizanya amafaranga circulation y'amafaranga ikomeze kugira gute ikomeze kubaho mu gihugu twirinda icyo bita inflation. Abize kontabilitebo iyo mvuze inflation bahita bumva ibyo mvuze hataza mu bya circulation de monnaie n'ibiki byose muhita mu byumva vuba abatarabyize nawe muze kuza kugenda mu bisobanuzo. Ingabire Victoire rero iyo avuze amagambo nk'ayo agaragaza uburyo ngo amakoperative mu Rwanda ntacyo amaze bihita bikwereka uburyo uyu mugore atifuriza ineza runo Rwanda atifuriza ineza abanyarwanda muri rusange byahise bituma mvugana ko se nk'uyu mugore koko yazasubiye aho yavuye yoka kubwa n'umuruho akarika abanyarwanda bakiberaho mu mahoro kandi bakiberaho mu mudendezo aho kugira ngo buri munsi umunsi kuwunda byuke ashake kugumura abantu umunsi kuwundi ngaho yazanye ingenga bitekerezo ngaho yazanye amacakubiri ariko bigitwa ndabizi neza kino kiganiro za kusa kukireba wiyumvute iyo wumva ko abantu giye kubangisha igihugu abantu giye kubayobya ushaka kubereka ko ibyo urimo urababwira ari byo byiza kandi mu gihe ahubwo ibyo bakora ibyo bibafitiye akamaro wowe wa musenzi urashaka kujya gukura abantu ngo mu makoperative ari yabatunze ari yabafasha kigoryi gusa ariko koko wa mugani ubona wowe wavamo umuyobozi koko turi ko wenda uko abantu bakubona wowe ku giti cyawe ufite ubwenge nk'ubwo ubona koko wazasubiye aho kuko wavuye ukareka abanyarwanda bakiberaho neza yende iki kintu gitekerezeho ngewe niyo nama nzima nakugira uru Rwanda ubundi we nturukwiye cyangwa zongere wisubirire hakurya muri wa murwa mukuru wa Espagne umuntu muzima koko wifata nk'ikigoryi. Kano kaganira ugende ukarebe wongere witekerezeho va mu bucucu va mu bugoryi wagize amahirwe uhabwe imbabazi uzufatikanye abandi banyarwanda kubaka n'u Rwanda kumanyoko.